Africa Smart Service. Nushaka wongereho for international education and medical care traveling. Nawe utarabimenya, ubaye ukeneye kwiga muri kaminuza cyangwa kwivuza kuri rwego mpuzamahanga ku isi. Twabazaniye uburyo bworoshye bwo kwiga hanze, kwivuza n'ibindi byinshi ku bashaka amaviza yo kujya mu mahanga. Si ibyo gusa kandi, kuko dufasha abanyeshuri guhitamo neza ibyo bakwiye kwiga hakurikijwe ibyo wize cyangwa se n'uwifuza kuba we. Tugufasha kubona itike y'indege yihuse, tukaba twanayihinduza mu gihe itegeye gusize. Tunaguhugura mu bijyanye no kwamamaza aribyo bizwi nka marketing trainings mu ndimi z'amahanga no kwihangira imirimo. Ku bindi bisobanuro nyarukiraho dukorera Kimironko hejuru ya KCB Bank mu nyubako ya Premise House etage ya kabiri mu muryango wa kane. Wanaduhamagara kuri 0789 638 17 cyangwa se kuri 0722 268 17. Wanakoresha urubuga rwa WhatsApp ukatwandikira kuri 0788 738 82. Murakaza neza muri sanga muri Penda Africa Smart Services for International Education and Medical Care Traveling. Ikaze mu kiganiro ejo heza isaha y'urubyiruko kuri Isango Star TV. Ushobora kwiga ikijyanye n'ubuganga mu ishuri, ariko warangiza ishuri ukarebwa ati se ni gute natanga umusanzu wanjye mu guteza imbere igihugu cyangwa mu gufasha kubaka igihugu cyacu nk'abanyarwanda bikeshe mu byo nize, nize ubuganga wenda sindize business, ariko ni gute nabikora kure nkoze ibyo nize mu ishuri nkazamura igihugu cyanjye imbere, nkazamura n'abaturage bacyo imbere, bateza imbere mu buryo butandukanye, harimo kubaha akazi, kubaha ubuvuzi bwiza kandi bunoze. Kuri munsi tugiye kurebera hamwe umunyarwanda yagize igitekerezo ibyo yize mu ishuri abibyazamo umusaruro, akora kampani ihuye n'ibyo yize, dore ko mu ishuri yarize ibijyanye n'ubuganga n'ubuvuzi. Akaba ari Alphonse, akaba ari kudusobanurira aho yakwiye igitekerezo kugira ngo avuge ati nabyize mu ishuri ndi kubikora ahantu wenda runaka, ariko ni gute nagerageza cyane, ni gute nashakishaka ibisubizo nkabikoramo kampani nk'akazi abanyarwanda batandukanye, aho kugira ngo ngiye nicara ahantu hamwe nkore bampemba amafaranga yajyanye wanjye mu rugo, ahubwo nanyica ku buryo na create igikorwa nk'akazi abantu barenga ni 10 barenga na 20 nk'abakazi ku kwezi bakajya bajye gufasha imiryango yabo ari kubiturutse ku gitekerezo cyanjye nagize. Tujye kuri wana muri iki kiganiro ejo heza atubwira uri gitekerezo cyamujemo uburyo yatangiye naho yewe yakuye n'icyo gishoro kugira ngo afungure ibitaro. Ni ibitaro twumva ko
ari ibintu bihambaye cyane ku wabikora mu business ya kandi waheriha ruhatu cyane. Tugiye kuganira muri iki kiganiro ejo heza atubwira aho yatangiriye uko yagiye azamuka gake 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 akagira ku nzuzi uko yabyifuzaga. Nitwa muganga Alphonse Karagirwa, nkaba nanye umuyobozi wa iki kigo cya bakunze kwita BMC, ariko kigo cy'ubuvuzi mu magambo arambuye ni Biomedical Center. Nibyo koko kuko amazina urumva ari no mu Cyongereza, mu Kinyarwanda byatugora kubisobanura, ariko uko ari ikigo cy'ubuntu ni ikigo cy'ubuvuzi. Icyo gikora rero ni ibintu bitangiye kumenyekana, ndetse cyane cyane kuva twanagishyiraho iki kigo koko byo gupima indwara, gupima indwara mu byo bita mbese laboratoire mu Kinyarwanda. Umwihariko rero w'iki kigo ni ugupima mu buryo bwimbitse, kuko arizo specialisation zacyo. Ntabwo ari ubuvuzi rusange gusa, ariko ki specialize rwose mu gupima uburyo bunonosoye bwo hejuru indwara zose. Nicyo ngicyo navuga ko ariko kazi kacyo ka mbere. Ariko uretse ko tuvura, hari n'abaganga bavura bakavura indwara nk'uko bisanzwe, bakakira abarwayi bakabasuzuma bakabavura. Indwara yari isanzwe kuva na kera, indwara zari zisanzwe z'umwijima, ariko zitewe n'amavirus n'udukoko. Ntabwo abanyarwanda, ariko wenda ndetse n'abandi banyafurika, si mu banyarwanda gusa, bari bazi mu myaka tuvuge 30-40 ishize kuzisobanura, bavuga ati ni umwijima, bavuga ati ubuntu arwaye umwijima, ariko ntibamenye ngo bitewe n'iki uretse uburozi. Ibyo barahuvugaga. Ubu rero koko hari uburyo abantu barwaye umwijima bashobora kuvuga ati bariya bayirwaye kubera iriya virusi bazita n'ebyiri zizwi cyane zinarwaza, ni virus ya hepatite B ni nayo nyinshi cyane, na virus ya hepatite C, ariko iyo ngiyo ikaba yarayogoje abantu muri iki gihe twayimenye. Hano rero uburyo bwo kuzipima ndetse no kutangira kuvura, kuko imiti yarabonetse, baravura abantu rwose mu Rwanda, nicyo kintu cy'umwihariko cyaje, nuko imiti yarabonetse rwose. Leta y'u Rwanda yabigiyemo ku buryo yoroheje, ibabonera abo banyarwanda uburyo kubonera imiti bakanabavura ubu ngubu. Ariko rero kugira ngo bavure ni ngombwa kumenya ngo iriya virusi hepatite n'uriya mwijima bigize ku ruhe rugero. Eske nitumuha imiti tuzakurikirana gute tuzamenye ko agenda akira buhoro buhoro? Aho rero hari ibipimo kuko byo bihanitse byo hejuru, n'ibikoresho bihanitse cyane binahenze cyane bikorerwa hano muri iki kigo cya BMC. Mu buryo bw'ikigo private twabitangiye muri 2002, muri umwaka w'2002 nibwo rwose twatangiye hari hafi y'aho bitaga kriminoloji ku ba kera, traffic police ku bavu, nibwo twatangiye. Ariko na mbere yaho njyewe kumwe ariko nakoreraga muri leta, hari ibyo nakoraga muri CHUK ndetse no kubyigisha muri Université y'u Rwanda dutangira mu 2005. Igitekerezo aho byo biroroshye cyane. Igitekerezo cyavuye rwose nabyibuka neza, kuko nari aho nabaga mbere ya 94 ni mu gihugu cy'Ubufaransa, ndaho nigiye n'ibyo bibazo by'umwuga nari narangije, ni nabyo nakoragamo maze igihe kirekire nkora muri za laboratoire zinyuranye ari za leta cyangwa za private. Doko igitekerezo cyaje impamvu ni imwe gusa, nari mu nzira rwose icyo gihe genocide yari itangiye, noneho ubwo rero kubera abanyarwanda aho twari turi twese twabayeho kuri iyo ritme y'uko u Rwanda byari rwari rumeze. Njyewe rero igitekerezo cyane kuvuga ngo none se
ibyo ari byose ko bizarangira amaherezo bizagenda gutera baravuga nti ngiyewe nzataye wacu nge gutanga umusada w'ibyo nize w'ibyo nakozemo kuko ndibwira ko bizaba bikenewe cyane rwose igitekerezo naho ntabayobera rimwe ibyo nize rero ni impamvu niyo byose byane nuko ibyo nize rero ni koko ni uko abivuze ni ibijyanye n'uyu mugadukara wo gupima ni za specialité z'ubuganga mu byukuri kimwe n'izindi uretse ko umwihariko ari intangiriro impamvu z'indwara z'umubiri impamvu z'indwara muri rusange ikibitera mbese mu kinyarwanda nuko nabyita ni ukwiga impamvu zitera indwara indwara zikomoka kuki hari izikomoka kuri mikrobe udukoko twanduza hari izikoroka ku mavirus nk'uko twavugaga za hepatitis hari izishobora gukomoka ku mirire uburyo abantu barya n'ibyo barya bikazatuma byangiza umubiri ibyo nize rero muri specialité z'ubuganga ni ukwiga izo mpamvu zitera indwara mbese mu by'ukuri niho nabyita ko ariho ariryo soko ry'ubuvuzi ryemewe n'ibyo specialité nize icyo nibuka cyo ni uko nzi ko byari bigoye ariko kubera impamvu ebyiri iya mbere ni uko koko iki gihugu cyacu cyari kimeze muri iyo myaka iya mbere kubera ko aho cyari gisohotse muri genocide no mu ntambara urumva rero kubona naho ukorera byonyine byari intambara ntabwo byari byoroshye kubona abakozi mukorana kuko urumva ntabwo nari gutangira ngo ndakora njyenyine kuko kubona abakozi mukorana bize bafite ubushobozi n'ubumenyi ibyo byari ikintu cy'ingorane cyane ikindi cya kabiri rero nanone no kubona uburyo n'ububasha n'ubushobozi urumva kuko twatangiye tuvuga ko ari ibintu byimbitse bya ekipuma zikomeye uza kubuganiraho n'abandi iyo bintu kubibona rero baba guturuka i Burayi muri Amerika se cyangwa ahantu nk'aho ngaho iki rero nacyo cyari kigoye cyane n'amabanki ngo aguhe amafaranga nabyo nibyo ngibyo nibyo nibuka uko byari bwo ariko byaje gukora kubera ubushake nyine byarakoze rwose ku buryo mu gihe kitari kirekire cyane nabonye abakozi bashoboye ibyuma byarabonetse bimwe na bimwe turatangira mbese ko umwuga we nari nkuzi biranyorohera reka mbere kuri kapitali kuko icyo gihe natajya ko ndi kumwe kandi n'umupartenere wafashije dutangiza kapitali icyo gihe ya miliyoni mirongo itatu z'amafaranga y'u Rwanda ntabwo yari makeya kugura ibikoresho uko twatangiye naho rero ibyo abakozi byose kubashyira ku murongo cyane cyane muri aka kazi koko gasaba tekinoloji na tekinisiti ikomeye ntabwo byangoye cyane kuko hari mu bo twanatangira bari hano baza kumbonana hari nk'uwo twatanye umwe bari barize neza atwara ku buryo rero kubatreninga muri no ku mashini iki ntabwo mu by'ukuri byangoye cyane nubwo byagiye bigenda ariko bigenda buhoro buhoro ntabwo umunsi wa mbere ariko batangiye bakora byose neza nanjye nashyiragaho ubwanjye noneho ubwo twatangiye nk'abatekinisiye baraboratwari ndumva batangiye babiri ubu ngubu bageze barenze icumi ahari hafi icumi batekinisiye baraboratwari ari babiri ariko hari n'abandi bakozi bo kuri bajyanye no kwakira abarwayi no gukora ibijyanye n'imyuga ya kontabilite twari tugeze nko kuri batanu batandatu dutangira dushyizemo noneho rero kuko urumva ubwo navuze ku bijyanye n'uwo mwuga wanjye wa laboratwari no gupima ariko nakubwiye ko hari n'izindi serivisi zisuzuma abarwayi dushyizemo abaganga bahari ubu ngubu bakora hano n'abaforomo babo
abakozi bakora indi myuga yo mu kazi y'isuku iki BMC koresha abantu bahera kuri 3 bakaba ka 3 no ntabwo yarashimije akenshi ntabwo ntanjye twumuze na byiza kubivuga kuko ari ikintu cy'ingenzi akenshi tureba umurimo n'icyo ugamije ariko ntutekereze ko nabo mukorana haba hari icyo akamaro bibafitiye ku miryango yabo ni kubera imishahara kubera n'ibikora umushahara kubera za cotisation zitanga muri RSSB zo kuvuza n'ibiki se bara ko ntago mbitekerezaho cyane ugize neza kubivuga ni ikintu cy'ingenzi kuko numvise bishimishije kuko twaragize umuntu yaragize akamaro kuko social kandi rero kuko ni nango mu ko mu byukuri gukubaka biranashije rero ko kubaka igihugu kubaka iki nta kindi nibyo gibyo ariko koko ngiye ntekereza cyane cyane umwuga nyine kugira ngo ukorwe neza uzatera imbere aho ngaho rero ko imvune koko zagiye zibamo rwose zagiye zibamo iyo na kwibuka muri iyo myaka cyane cyane ya mbere ya za 2020 kugeza 2010 wenda kubera intambwe intera kawe mu Rwanda rwagendaga rutembere buri gihe rumva n'abakozi cyane cyane bavuga bakaza amashuri yaratangiye kuboneka bakarangiza za universite nk'abakorokwita uko mbashaka abantu baza dukorane akagira gutya akumva ikigo hirya hariya runaka cya ONG giratanga umushahara w'usumbyeho wenda niyo bagatoya ku wanjye umunsi wawe ukava yagiye ibyo bintu byo by'abakuya instabilite y'abakozi byabayeho mu myaka ya mbere kubera ubushobozi butari bwiyongereye cyane bunini bwa BMS aho ngaho ibyo byo ni yari ingorane n'ubwo nditarangira cyane sivuga ko abakozi bakigenda cyane ariko ubushobozi ntabwo bujyana nuko twakabyifuje na n'ubu nkitekereza gutyo nubwo n'ukurebe no kwifuriza no kwifuza kugeza ku rwego rwo hejuru ibikorwa bikorera mu by'ubuvuzi n'ibyo gupima dukora hano muri BMS icyo kintu rwose ndifuza ko mbese dukomeza gatari na mbese kuzamura uko na za tekinoloji zizamuka natwe tukakurikira ntituzahere mbese ahantu aho turi ubu ngubu tugatera imbere icyo kintu rero nicyo cyatumye kugeza n'ubu rwose nicyo kintera ishema yo rwose yogujya imbere kugira ngo igihugu cyacu ne handoze urwego rw'ubuvuzi participe mu kuzagira BMS za participe mu kuzagira urwego rushimishije rwo gupima no kuvura abanyarwanda katukomeze mu kiganiro ejo heza yena tuganire n'abakozi bayo batubwire kuba bakorana bakurira iki kigo aho byabavanye naho byabagejeje abyo ni twari tubabwiye ati gira itekerezo ukore business uhakazi abaturarwanda batandukanye uratanze umusaruro mu kubaka igihugu ni mu kiganiro ejo heza kadukurikire amazina yanjye nitwa Musaid Reserve akaba ni ngiyewe lab manager hano muri BMC nkuko rero bibona hano turi muri laboratoire hari imashini nyinshi zitandukanye zidufasha mu gupima ibizamini by'abarwayi nkuko mu ntego nyamukuru ya BMS ishingwa byari kugira ngo dupime ibizamini by'abarwayi tubahikane na service nziza iyi mashini rero iba ingiyi mpagaze iruhande ndimo gushyiramo ibizami iyi mashini yitwa Cobas C311 ikaba ariyo mu ruganda rwa Hitachi mu Buyapani iyi mashini rero idufasha mu gukora ibizamini byinshi by'abarwayi ibasha gupima nk'uko ubireba hano muri itaburo yayo ibasha gupima diabete tubasha gupimamo impyiko tukareba ibibazo by'abantu bafite ibibazo bya gute abantu bafite ibibazo by'amavuta mu mubiri amakolesterol amatrigliceride tukabasha gukora enzyme zo mu mwijima izo bita za jeotege petegamajete tukaba twabasha kureba ibibazo by'umutima dukoze ze examen tukaba twareba urwagashya ikora ibizamini byinshi cyane ikaba iri mashini yo ku rwego rwo hejuru ifite ubushobozi bwo kuba yabasha gukora test 311 mu isaha ari nayo mpamvu yitwa Cobas 311
Ya aha ngaho kudusobanurira kuri iyi chemistry analyzer iri mu bwoko bwa Hitachi Cobas 311 wenda ni kuri iyi ngiyi none wadusobanurira kutona yenda kumera kimwe n'iriya mashini haruguru yaho wadusobanurira wenda itandukaniro ry'iyi ngiyi n'iriya mashini ya ruguru wenda tuyegereye iriya ya ruguru itandukaniro ry'iyo kuri iyi ngiyi ni ya ruguru bo izi mashini mu byukuri ni z'uruganda rumwe zose ni z'uruganda rwa Hitachi kandi zose zikaba zitwa Cobas ariko urabona ko iriya yo hepfo yari mu Cobas 311 iyi ngiyo ikaba yitwa Cobas E411 iriya rero nkuko nakugiye gukora bizamini bya biochimie pima diabete pima impyiko pima gute ikaba ishobora kumenya niba umuntu ashobora kuba afite ikibazo cy'umwijima tugendeye kuri enzyme zibone sinzi kunze kuboneka mesha atari zo je voltage pt gamma jt iyi ngiyi nubwo ari mashini z'umufabrika umwe zikora ibintu bitandukanye iyi ngiyo ikora icyo bita immunoserology akaba ari mashini dushobora gukoreraho ibizamini bisa nkaho biri MP avancé dukoraho serology tukakoraho ama hormone hanyuma mu muri za hormone dukunze gukora hano kuri machine dukunze gukoraho testosterone estradiol TSH dushobora gukoraho progesterone tukakora RH ikora ibizamini byinshi cyane bishobora kuba yakora ibizamini bigera no kwijana gusa nyine ikaba ifite nyine wa muvuduko utandukanye nk'uwiriya kuko ibasha kuba yabasha gukora test 411 ku isaha mu gihe yakora 311 ku isaha Ok nago nahita mvuga ngo nakompara n'ubuzima nari mbayemo kubera yuko ikigo nagitangiye kugikoramo ariko nkirangiza secondaire niki kigo cy'ambere nakozemo rukumbi ntandi nigeze njya gukora urumva ntandi naba mfite ngo nahita mbikompara ariko mu byukuri gifite aho cyamvanye naho cyangereje kubera ko nari ndangije secondaire nari umwana w'umusore mutoya utangiye kugikoreramo niba nibuka neza muri 2004 mu kwezi kwa gatandatu ariko kuva ntangiye gukora muri iki kigo hari byinshi cyangejejeho nabashije gukomeza amashuri kubera yuko narangije kaminuza n'undi mu bigendanye na laboratwari mbifashwamo cyane n'umukoresha wanjye kubera ko nagize amahirwe kuba yarampaye buruse kugira ngo nkomeze amashuri iyo ni avantage ikomeye hanyuma ikindi narubatse mfite umuryango mfite abana babiri n'umudamu abana banjye bariga nkabishyurira nta kibazo kandi n'ubuzima bwo mu rugo buragenda neza nta kibazo numva rero mu myaka 14 hari ahantu nibura heza umuntu yageze Njyena nashinye serivisi za hano zirihuta kandi bahakeya abarwayi bakabitaho nyine bikagenda neza ibyo byanshimishije niko nawe na dogiteri nkabona afite ntuza umutima wo kuvura hari ukuntu umuntu agira umutima ntuza ari akazi ariko mbona afite ubushake rwo kwakira abantu neza ziracyakomeza izo nzozi zo gukora kuko guhera kuri laboratwari twari twatangiye muri ra kabiri kuranganaga ubu ngubu se bako yongereho inshumiro ngo ingahe ariko yongere buhoro inzozi zawe zanyu no kugira no kuzagera no kuzageza ku rwego rw'uko za service zizatangwa na BMC mu muri iyo myaka iri imbere ndabyacyakomeza mbese ntabwo byahagarariye kuri imyaka 16 ndavuga ahubwo nk'ubu imyaka 35 iri imbere aho tuzaba tugeze mbese tukaba dutekereza ko tuzaba tugeze rwose mu ari binini bikora neza byiza cyakora nzi ko nta iyo mico yo kuvuga ngo boss urahanga abantu bagakangarana ntabwo ari umuco wanjye ntabwo nigeze nkugira so ntabwo nibwiraho ko aho ngaho bituma ko mbana neza ndwara neza n'abo dukorana mu by'ukuri rwose ibyo ngibyo ndabihaga ndumva umuntu aza no kuyavuga rwose mu masaha 8 yaho ni kuva natera numva aba ari amasaha ahagije iyo yakoresheje neza ku bwanjye tugunda rwose ari amasaha yakoresheje neza
abahagije mu kazi uretse ko mu mirimo yacu rero nta nubwo bihagarara aho ngaho ko mu byukuri mba ngiye mba nkora buri gihe uko ari ibitekerezo byo gutera imbere bya development ari kujya hirya no hino kwiga ari no mu rugo ye no mu rugo kuri ordinateur na internet mba ntekereza mbese abasaha yarenze y'akazi mu byukuri arenze aho ngaho 8 navuga ariko mu kazi Yaba, Rakusco, Vazio, Giza. On va dire à Corée, au co, tu espérance de vie. Yazamo, c'est Muriam Yakan, tu vas tout dire, n'a pas de Janakan. Espérance de Yazamo, c'est un mot, un mot, un tangage. Coucou, vous, Kuricha, Yakam, on va dire, tu as un tango, comme vous gorez, tu as un mot, c'est un mot, c'est un icyo ni rwo ni gipimo cyerekana neza ko nibageze ku myaka 63 mu hene experience yavi nuko abashoboye gukora gye rero ntawe ndyakoreye cyane sinamenya ibyo byaje bya pension ariko nimbira ko here no kubindi bihuko abantu bose bagenda bareba ariko cyane cyane bereye kuri ibyo bya experience yavi n'imirimo bakora muri leta mu bigo bya leta cyangwa muri private Je suis un peu plus de temps. Zari nyinshi cyane biteye ubwoba mu gihe mbese ahubwo bavuga ko kugira ngo abeho byari byaramahirwe ibyo rero birabarwa kubera ko ubu ngubu nta bana rwose mu mpfu z'abana basanga bamutse cyane kubera ko bose umugore ajya kwabyara baramukurikiranye yamara kubyara abapediatri mbese umwana mortalite infantile yagabanutse cyane icyo ni kimwe mu byatumye za esperance bizamuka ariko n'icya kabiri noneho ni n'ubuzima bwo imirire imibereho nurugerengera ariko noneho njye nakongeraho nuko n'icyatumye no kuvura nyine ubuganga indwara abantu bagakira nakongeraho akayamu ko hari n'imibare yatumaga wenda ishobora kuba yariyongereyemo ni ukubera ibyabaye muri n'ubwicanyi nyine bwabaye muri bishobora kuba byara hari icyo byagabanuriho cyane muri iyo myaka na za vaccine no gukingira abantu gukingira indwara zabo bana n'iki byose ari ibintu byinshi byatumye turata bizamuka bagufashe wenda aho ugeze ku rwenda ku bitekerezo ufite ku rungu muhagaze ariko nabo bagufata no ku bitekerezo ufite ku rungu na experience maze kugira bakagusubiza inyuma ho muri iki gihe muri 2002 utangiye ni uko umeze kuri wa karugu wahagutirika no ukaza warabanje kumenya se imbogamizi igimo nazo ni izi n'izi ukimese nigiye ugira na nini ubyiye ufitemo muri uwo no ugatangira wajya kugira muri uyu mwaka w'2008 numva no ugeze hehe eh bashuje nyuma bwo kubera nyina yohananyuze nibyo nabona uko nabonye ubuntu bikorwa nabangeze kure cyane nabandengeje ahangaha nibyo koko rwose nabandengeje kuko hari ibintu byinshi nzi ko nabonye ko nashobora kwenda kuba nakora neza kurusha no mu buryo bwihuse kurusha nibyo uretse ko muri rusange nta mpamvu n'imwe umuntu mbese umujene w'ubu ngubu wiga bishaka n'ubushake bwinshi akagera wabikunda cyane cyane ko nta n'imbogamizi nyinshi bafite bo ngo se kimwe n'icyo gihe uvuga cyacu twebwe byari bigoye no kwiga byaratugoraga n'abashuri yaga barahari rero mbese rero icyo namubwira nababwira ahubwo ni niyo no gushyiraho ingufu no gukora no gukora muri rusange no kwiga akamenya neza ibyiga agasoma akajya kuri internet akahura n'abandi akamenya n'ibikorwa muri iki gihugu nyine naho bigena nta mpamvu n'imwe ataza nta mpamvu nta cyabizamubuza ku kuko nta cyazamubuza ku nyine kugeraho yishingira imirimo yakayihangira rwose agafungura ikigo akagikora agakamirimo abandi nta mpamvu n'imwe kuko cyane cyane kubera ko kaya nuko tureba mwebwe mukiri batoya nuko mubona development y'iki gihugu
n'ubushake leta ishyiraho no gushyiraho uburyo bwose bwo gufasha aje no kuzakora ibintu byabo n'ubwo nta nuko usa no gukora cyakora nicyo na inama kudoze kudatezuka gakora n'ingufu cyane cyane mu myuga yacu yo ne nta kureba hirya no hino ubushishikara ni ibintu bibiri cyambere no kugerageza gukurikirana neza inyigisho z'uko uko abanyarwanda bari bafite umuco imico myiza yo y'ubutwari yo ya imico myiza yo kubaka y'ubupfura mbese uburyo kubyiga no kubikurikiza no kubitega amatwi rwose abamuga mukaharanira ko icyo kintu cyarangaga abanyarwanda icyakabiri byo nicyo navuze nabere no rwose no gushishikara gushishikarira umurimo no gukunda gukunda gukora kugerageza rwose kwinjira mu muco ujyanye n'icyo navugaga na mbere nashimira koko n'uburyo twanaganiriye na Isango Star muri ikiganiro cy'Ejo Heza kuko nabyiza ko menye ko n'uyu mwuga wanyu ari umwuga mwiza uhuza abantu ugatagira n'ibitekerezo bikagera kuri benshi ndabashimiye rero ngira ngo mumaze kwiyumvira icyo agireho inama urubyiruko mu gihe cyo kwihangira umurimo kabwira ati turi mu gihugu cyiza gifite umutekano giteza imbere abajene urubyiruko bafite impano zitandukanye abajene bafite ibitekerezo byiza bitandukanye bashobora kugisubizo cyiza cyakunzira nziza yo guhanga business aho yagira inama urubyiruko ko ibyo wiga mu ishuri kuri mu gihugu cyiza byagufasha cyangwa ni inzira cyangwa ni intangiriro yo kuba avuga ati ibi nize mu ishuri ni gute nabyazamo umusaruro nkakura nanjye umushinga wanjye cyangwa nkahanga business itanga akazi ku baturarwanda batandukanye kaho tubara tubabwira ukoze nk'umushinga w'akazi abantu batanu hari ikintu kinini ufashije leta mu kiganiro ejo heza twareberaga hamwe tse wize ubuvuzi mu ishuri ni gute wabyazamo umusaruro ukagira akamaro abaturarwanda batandukanye aho ushobora kuba uhemba ufite kampani irimo abakozi 30 hari imiryango myinshi ifashije kuko abahembye ku kwezi aragenda akayishyuramo umunyeshuri wa mwana yishyuramo ishuri ejo niri buze abadepite ejo niri buze ashinga umushinga runaka akagira ikigo gikomeye noneho agakorera umushinga akazi n'abakozi 1000 urumva ko hari umusanzu munini ubutanze mu kubaka igihugu Africa Smart Service. Nushaka wongera for international education and medical care traveling. Na utarabimenya ubaye ikeneye kwiga muri kaminuza cyangwa kwivuza kuri rwego mpuzamahanga ku isi. Twabazaniye uburyo bworoshye bwo kwiga hanze, kwivuza n'ibindi byinshi kubashaka amaviza yo kujya mu mahanga. Si ibyo gusa kandi, kuko dufasha abanyeshuri guhitamo neza ibyo bakwiye kwiga hakurikijwe ibyo wize cyangwa se n'uwifuza kuba we. Tugufasha kubona itike y'indege yihuse, tukaba twanayihinduza mu gihe itegeye gusize. Tunaguhugura mu bijyanye no kwamamaza aribyo bizwi nka marketing trainings mu ndimi z'amahanga no kwihangira imirimo. Ku bindi bisobanuro nyarukiraho dukorera Kimironko hejuru ya KCB Bank mu nyubako ya Premise House etage ya kabiri mu muryango wa kane. Wanaduhamagara kuri 0789 68 17 17 cyangwa se kuri 0772 268 17 17. Wanakoresha urubuga rwa WhatsApp ukatwandikira kuri 0788 73 83 82. Murakaza neza muri Isanga muri Penda Africa Smart Services for International Education and Medical Care Traveling.
Pend Africa Summer Service ayifasha abantu kujya kwiga mu mahanga, kujya kwiga mu bigo bitandukanye, mu makamiza atandukanye, n'abashaka kujya kwivuza mu mahanga aho bafasha muri bitandukanye, aho bakorera Kimironko impande ya gare mu nyubako ya Promise House mu nyubako ya kabiri. Pend Africa Summer Service for International Education and Medical Care Traveling. Ya byari mu kiganiro ejo heza, ngi nkabandisi bo Origene ni akagaruka, murakoze. Time.